kurema nyuma ko yarahageze iramwitondera ayo mateka muri aya Yesu nashimita ubu tubona inama yateranye niyihe nama yateranye hari ijambo ryabaye ry'imana kuva kera na bugingo n'ubu ariko hari ijambo ry'ubutatu bw'imana bigiye gusoma mu byanditswe byera urabona ubwo butatu nta hantu uzabona bwanditse ngo ubutatu bw'imana ngo bugeze ngo na mana data na mwana na mwuka wera ariko iyo usomye ijambo ry'imana urabibona iyo ufashe ibyanditswe byera bigenda byuzuzanya bikatwereka ubwo butatu urugero no muri Yohana igice cya 14 rero ku murongo wa 15 yaravuze Yesu abwira abigishwa ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye ngo nanjye nzasaba Data ngo azabaha undi mufasha wo kubana nanjye ibihe byose ngo niwe mwuka w'ukuri ngo ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa ngo kandi impamvu batamuhabwa ni uko batamuzi ntibanamuro ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe amen nonunga abantu nabo gute kandi azamwohereza murabyumva cyangwa ntabwo mubyumva azaba ngo sinzabasiga nk'imfubyi ngo ahubwo nzazaho nzazaho urumva kandi azaba yaje ariko nzaza aho muri bisobanura bati urumva mo cyacu nicyo gihe muzamenya ko ndi muri data na data kwamuri ngo namwe mukaba muri nje umva ubwo butatu rero bwumve neza noneho ya mana nayo mu buryo bw'umwuka ikazaza gutura muri twebwe nicyo ayo magambo yerekana amina haleluya none ariko si icyo nashakaga kuzanagira ngo mujye mumenya impamvu hariya mu itangiriro umuntu yagiye kurema noneho ngo reka tureme urumva bije mu bwinshi urumva ahandi hose imana yararize ariko igeze ku muntu noneho ngo reka tureme ntabwo mwumva ko hari intego yicaye se amen abena maze ngo reka tureme umuntu ku murongo wa 26 reka tureme umuntu agira ishusho yacu ase nawe numva ko ni ubwinshi bije mu bwinshi bije mu bwinshi kuvuga ngo inama yarateranye kuvuga ngo umuntu yizweho cyane mu buryo bukomeye yizweho kugira ngo areke ibindi byose imana yavuze ngo bibeho umunsi wa mbere bibaho bivuze ku wa kabiri bibaho bigeze ku wa gatatu ariko igere ku muntu iramwitondera haleluya niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo wenze kumugiraho ima yenze kuba nkawe umuntu ni ikimana ni iki gituma umwitaka bwagenda none yanjye yavuze ngo urumva kandi yavuze ngo kandi muze kwasoma nimugera mu mwanya mubasha gusoma reka turebe umuntu naje muri osembliye mu bukeya reka turebe umuntu mu ishusho yacu ase na noneho batware numva ukuntu bije mu bwinshi kandi muze kubisoma ngo batware neza ko abuzwa umuntu umwe ariko bigiye gutwara ngo ba bagire gute batwara kuki bije mu bwinshi nabyo bisobanura uyu muntu n'abazamukomokaho bahawe gutwara haleluya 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 reka dushimire imana yaduhaye gutwara imana yaduhaye gutwara yaduhaye gutegeka imana yarabuduhaye batwara ibintu byose n'amajwi yo mu nyanja n'inyamaswa bya bintu byose hanyuma reka no gutinda muri ayo magambo ahubwo twigire imbere gatoya umuntu abaye aho ngaho yuriya itubwira ngo n'inyamaswa niyo wazise amazi yarazihamagaraga zikagira gute zikamwitaba icyo yashakaga gukora cyose nta kintu na kimwe cyamugoraga yarafite ubutwari imana yamuremye mu ishusho yayo abyita amazina bibiliya ntabwo itubwira igihe cyashize ukuntu kingana ariko iki twereka ni iki ngo igihe cyarageze ngo imana iravuga ngo ariko di si byiza yuko umuntu aba wenyine amen
hatari byiza kugutaba wewe ngo reka ngire gute reka muremere umufasha umukwiri ibi birerekana ukuntu umuntu yari arenze ibindi biremwa byose imana yamuhaye kwitwara ariko nta na kimwe cyabashaga gukina nawe mu basabane biza kugaragara ko wa muntu afite irungu niba hari biriya itubwira ngo imana yerekanye urukundo rwayo ubwo yoherezaga kristo yesu kuza gupfira abari mu isi cyangwa gupfira abana b'abantu kugira ngo bacungure ariko nanone buriya hari ibindi byinshi byerekana urukundo imana yaguzemo birimo no kuba yaramuremeye umufasha umukwiriye urabona bamwe muri abasore abandi muri inkumi hari igihe tugiye kuzagera ndabona harimo n'abakuru bakeya ariko wumve hari ikintu uze mu buzima kubera ijambo ry'imana kandi ijambo ry'imana ni ukuri kubera ko hari igihe uzagera wumve urambiwe kuvuriwe wumve urambiwe imana iguhe n'amafaranga ariko wumve ntunyuzwe nayo imana iguhe icyubahiro ariko wumve ntunyuzwe nacyo kubera ko yabuze gusa ibyiza k'umuntu abawe reka muremere umufasha ugize gute umukwiye burya nta yindi mpamvu buri iyo umuntu avuze ngo ndanyuzwe hari umuntu hari igihe abantu bagira ibibazo bakagenda ibibazo ariko batazi ko babifite umuntu akavuga ngo ngewe ngo numva nta kintu bintwaye ngo n'ibintu byo gushaka ngo ngewe numva bitandimo iyo uvuga ngo ni kurimo kandi hageze uba ufite ikibazo utazi hari igihe umuntu agira ikibazo ntabimenye hari icyo tujya twita ngo ni realite ya afurikani realite y'abanyafurika icya mbere ni uko muri afurika haba amarozi uko ni ukuri hari abantu babihakana ariko muri afurika abanyafurika bagira amarozi hari igihe bagukagira bakaguhambira bakakuzinga noneho warangiza ukazajya ugenda wumva nta kibazo wumva nta n'icyo bikubwiye wumve barakurangije noneho rero bavuga wumva nta n'icyo bikubwiye kubera ko ufite ikibazo utazi ubwo ni uburyo ubundi buryo hari igihe n'abantu bafite za karande zibagendaho karande zituruka ahita mu bisekuru cyangwa bituruka mu byaha abantu buriya hari ibintu bidukurikirana biva mu byaha abantu baba baragiye bakora hari imyanda abantu bagenda bararuza bishyiramo cyangwa se bikava mu bisekuru byaha nimvuga gutyo ndagira ngo munyumve cyane murebe hano kugira ngo twumvikane hari igihe umuntu avuga mu muryango ugasanga umuryango wanyu ni abasinzi niba umuntu agiye kuba muzingo ntabwo umenya ukuntu anyereje baranga bakabasi abandi bakavuka mu miryango ugasanga imiryango yabo ntijya yubaka ugasanga ari nyogosenge wapfa yarashatse biranga n'undi wayo yarashatse biranga babijyanira mu rugo n'abitwa ngo barubatse ugasanga batuye mu manegeka ugasanga ruriho rutariho wakurikirana ubuzima bwabo ugasanga uba mu cyumba cy'umwenda wa mucungu cyangwa se ugasanga yashatse udashobotse ibyo ni ibintu bijya bikurikirana abantu iyo rero niyo reyaje niyo rero bavuga ngo hari igihe n'umuntu aba afite ikibazo atazi hari igihe turwana n'imbaraga z'ibintu ariko ntitumenye ko turiho turwana n'izo mbaraga akaba ari ibintu bikukurikirana utabizi kagukurikirana ukarwana no kugira ngo uzamuke reka dahuza rukundo n'uwari ugiye kuzamuka asubiye hasi kubera ikararwana n'imbaraga atazi imana tugirire neza rero none nari ntabagitse gatoya mvuga ngo si byiza imana yerekanye urukundo rwayo no muri iki gikorwa noneho murabizi ko imana ifata uriya muntu we yamusize ahantu heza muri edeni hari harimo ibiti by'ubwoko butatu harimo ibiti byera imbuto ziribwa byiza nta kibazo harimo imbuto hariho igiti cy'imbuto y'ubugingo hakaba n'igiti nanone cyera imbuto imenyesha icyiza n'ikibi ari nacyo yabwiwe ngo ntazagire gute ntazagire arabwirwa ngo nanaryaho n'ibibeshya
gupfa bazagira gute no gupfa zabo ayo magambo ntekereza ko ushobora ntekereza ko ndimo nyasubiramo mwagize umwana mwana yaganiriye muri iyi minsi icyo kimwe nta mwigisha wayababwiyeho ibindimo ntabwo muri mavuga umwiza nta kibazo reka ndavuga ngiye mu by'imana yashyizemo n'igihe yesu ashimwe yesu ashimwe cyane noneho igihe cyarageze iyo ukurikiranye amateka ugakora ubucukumbuzi muri biriya usanga ko imana mu ijuru n'ubundi mu ijuru n'ahantu hahora ibirori ahora ibizima abakuru bahora bavuga ngo uri uwera haleluya uzasome mu byahishuwe muzabibona ukuntu ahorayo igitaramo kiryoshye cyane ibizima biririmba abakuru bikubita imbere y'imana n'amakamba yabo bayarambika hariya baririmba ngo uri uwera noneho rero iyo ukurikiranye ugakora ubucukumbuzi usanga ko hariyo marayika ukomeye witwaga lusiferi uyu twita satani mu munsi wa none yari shefu wa porotokole mu ijuru yari akomeye cyane kandi yari umuririmbyi ukomeye cyane hanyuma ngo yaje buriya iyo ukurikiranye usanga ko yaje kugira ishyaka kubera uburyo imana yaremye umuntu yaremye umuntu imugirira uyu rusufero amugirira ishyaka gute uriya muntu umuntu ubundi atarakora icyaha kera bariho ubuzima bwiza buryoshye afite ubutware ari umutegetsi tekereza ko umuntu yahamagaraga ahamagaraga inyamaswa zikamwitaba zifiteho ubutware yabashaga gukora ibintu bikomeye cyane kuriya icyaha cyatumye umuntu anyagwa cyane isi yari nziza n'ibiriho byakorerwagaho byose byari byiza ariko satani aza kwigomeka yigometse rero kubera ubwibone no kwishyira hejuru aza gucirirwa mu isi biravuga ngo nawe wasi wowe ishyano ngo kuko satani ageze gute kuko satani akumanukiye kandi n'andi magambo akurikiraho ntabwo twabona umwanya wo kuyavuga yose uyu satani rero kubera rya shyari yaje gushuka umwana w'umuntu kugira ngo imujugunye mu kaga imujugunye mu ngora ubwo imana yari amaze kuremera adamu eva uzi ko imana yavuze ngo reka muremere umufashe umubiri ikamufata ikamusinziriza yarangiza igakora mu rubavu ikamukuramo urwo rubavu ikaruhindura umugore hanyuma yarangiza ikamukangura nawe agahita atera ikivugo rwose akavuga ati iri ni igufa ryo mu magufwa yanjye ntakara ko umara yanjye uzitwa umugore kuko wakuwe mu mugabo hasi biri kavuga ngo nicyo gituma imana nayo ibitsindagiye ni nk'aho ari n'iteka nayicira ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata haleluya ntibabe bakiri babiri ahubwo bagahinduka iki bagahinduka umubiri umwe barwanye rero amaze kumuremera eva barabana neza ariko igihe kiragera satani aza guca mu mugore muri eva hanyuma iza kumuganiriza strategi yakoresheje ni iyi yabaye nk'umucanganyikije yaje mu nzoka inzoka ibwira eva ngo harya ngo imana ngo yaravuze ngo ntimukarye ku giti icyo ari cyo cyose baramusubiza ngo arisubiza ngo oya ntabwo ari uko nguko ahubwo imana yatubwiye ko kiriya giti ureba mo hagati hariya kiri hagati mo hariya aricyo tudakwiriye kurya ibindi byose turemerewe tujya nk'uko dushaka ariko kiriya giti ntabwo dushobora kuko yaravuze ngo ntidupfa no gupfa tuzagira gute tuzapfa oya atari ko imana nayo izi ubwenge biriya ntabwo muzaza mu byaha ntabuze ngo izi ubwenge ariko ndavuga ndagerageza gukora ikiganiro bagiranye noneho ntabwo ati imana yarabashutse rwose uzi ko imana yanze ko mumenya yari izi neza ko umunsi mwariyeho muzahita mugira gute muzahita mumenya nkayo imana nicyo yanze nicyo yatinye naho ubundi gupfa ntabwo mwaba umugore ngo akitekereza ngo yumva ni byiza ngo ahita asoroma ararya ngo arangije kurya ntiyare
ahitashira n'umugabo we nabagira gute nawararye ngo bose bamaze kurya ahita bisanga bambaye imana wenda tuza kubagendera mu mafi ya nimugoroba yakundaga kuzikaganira nabikagirana nabikigana ubundi buriya twanyuze ku kintu gikomeye cyane imana yari agaciro umuntu gakomeye cyane yarazaga bakaganira bagasabana none we amasaha ageze ngo bahita bumva